umushinga w'umugisha wo kwimura inka ze mu gishanga utangiye kumuhombera. Petero arasabwa kwita ku nshingano ze nk'umubyeyi. N'urunana. Abagaya abagawe. N'ukwihangana nta kundi mu gishanga. Nigende iyi imvura yaguye jirampe mu kiyepe. Cyakora rwose imvura yaguye ari nyinshi cyane. Niyo yujuje uyu mugezi uri muri iki gishanga uruzura urasendera. None dore igishanga cyose wagira ngo ni ikiyaga. Ahubwo ni amahirwe wageze mu gihe. Uzi ko izi nka zose ziba zatwawe n'umwuzure. Ni umugisha byo rero. Nibura hari zashoboye kurokoka. None se Stefa. Ndakumva. Ngira inama. Mbigenze ntubu. Wampaye ikirakase cyo kugushakishiriza iriya nka niyayo zatwawe n'umwuzure watewe n'imvura nyinshi muri iki gishanga. Ubwo se wizeye ko uzibona zikiri nzima Stefa? Kuzibona ari nzima rwose byo naba nkubeshye. Nta cyizere pe. None se kujya gushaka izo nk'umwuzure wo muri iki gishanga watwaye ukazibona zanapfuye mu byo byaba bimaze iki Stefa? Ko ntazibaga ngo wenda mbe nanagurisha n'inyama. Ngo nta kundi rero ihangane. Yewe. Ahubwo reka dutekereze uko wansanira ikiraro cyangijwe n'umwuzure. Ubu se wagisana ute umwuzure ukiri hejuru mu gihe? Bisaba gutegereza amazi akabanza akagabanuka. Mbega igihombo. Ni ukwihangana rero. Ariko ubanza ari ikosa ryanjye. Ikosa ryawe. Nanjye narakabije gushyira ikiraro mu gishanga rwagati. Reka noneho turebe ukuntu twakimura tukacyubaka hariya hasa nk'ahegutseho gato. Nta kibazo rwose. Gusa ni ugutegereza gato amazi akabanza akagabanuka. Ariko Pete, wanyumvise ko kukabinkorera. Akubwuza ibintu uri kumbwira gukora mute? Nyine ndakubwiye ngo mfashe uyu mwana unamunyuhagiriye mu gihe nanjye neka igikoma. Akurasetsa koko. Mbese amaka mujya n'iziki Pete? Aha, ndamubwira ngo namfashe umwana munyuhagirire mu gihe ndi guteka igikoma akabyanga. Namubwira ni basi ngaho ngwino uteka iki gikoma noneho nuhagira umwana nabyo akabyanga. Ngo ni iby'abagorera. Pete. Karame. Imyumvire nk'iyo ngiyo ntigifite agaciro, urabyumva? Ubu ngubu umenye ko kuva wabyarana na Mutesi. Ubu mwembi muri ababyeyi, urabyumva? Ndabyumva. Uri se w'umwana na Mutesi akaba nyina w'umwana. Ariko ibyo simbihakana mama. Ubwo nyine rero ugomba kumenya ko ubu ngubu ufite inshingano zo kwita ku mwana wabyaye. Mumbwirire. Uri kubyumva Pete? Ndakumva. Ibyo mukora byose mugomba kwita ku buzima bw'umwana wanyu mwembi. Mukabifatanya. Naho rero ibyo ngibyo wigira ngo ntiwakuhagira umwana, ntabwo ari byo Pete. Nta kintu na kimwe Mutesi yakora wowe utakora. No kuhagira umwana we? Umva, ngo no kuhagira umwana we? Wese si umwana wawe? Niba ushobora kwiyuhagira, kuki umwana wawe wowe utamwuhagira? Petero nawe Mutesi. Ndakumva. Mugomba kumenya ko ubuzima bw'umwana wanyu buri mu maboko yanyu. Muri kumva? Twebwe turabunganira gusa. Mugomba gufatanya muri byose mukamwitaho. Murabyumva? Turabyumva rwose. Ngira ngo rero murabibona ko afite imikurire mibi. Cyane wowe Petero urabyumva cyane yuko ejo wari uhibereye turi ku kigo nderabuzima. Uribuka ibyo batubwiye ku mikurire ye? Ndabyibuka mama. Baratubwiye ngo ibiro bye ni bike cyane ugereranije n'ikigero cye. Mugomba rero gufatanya mukamwitaho agakura neza. Mbe Petero ko ndeba ureba hasi. Ubwo urabyumva? Ndabyumva. Nizere ko rero utazongera kumutererana. Wasi papara? Wasanga nanone yagasomyeho wa mwana we ntawamenya. Njyewe ibinda birambiwe. Gucumbikira umuhunu. Utagira feri mu kibuno. Njyewe ibinda birambiwe. Umuntu haranukira. Njyewe ndamurambiwe. Doraho bukera. Urugo rwanjye bazaruhunga. Njyewe ibinda birambiwe. Sinzi niba hari undi muntu wabyemera.
ndabirambiwe ndabirambiwe ego mana yanje we nyaboneka nyaboneka ubwiye ndirimbo uri kuririmba n'indirimbo kiri rureme data mahe niko rureme ruremesha ruremesha ego baba ubwo singe barimo kuririmba koko nana ariko mana yanje we mana mana yego naracumuye ariko wambarukanyiza ibibazo ndimo koko ngeze naho bamimbamo indirimbo koko ego ko mugiye bite ko waje hano ku ishuri se ha hora wihorere mwari ubu maze isaha yose ndi hano waje kureba directeri se ariko kuva nagera hano imbere y'ibiro bye nakomeje gutegereza none namubuze none se uramushakira amahoro yewe ntuzi se ko wamuhungu wanjye Cedric bamwirukanye burundu narabyumvise koko disi aha ubu narinjiye kuvuga na dekiteri ngo ndebe ko namwinginga akababarira Cedric rwose pe akamureka akagaruka mu ishuri ariko numvise bavuga ko yagiye mu nama ku murenge ariko ashobora kudatinda yewe ndamutegereza n'ibishake bigiye nimugoroba rwose umuraragaruka vuba mujye ahubwo se bude karame ni gute nabona uwo mwarimu kazi bavuga ko Cedric yasabaga urukundo kubera icyo ushaka kubonana nawe se mujye urashaka kumutonganya ko yareze umuhungu wawe oye mama ahubwo nari ndashaka kumwisabira imbabazi ndashaka gusaba imbabazi icyo kigoryi cyanjye ibyo byaba ari byo rwose bishobotse wamuza nawe pe reka nze kumugushakira icyama nkabona na Dr. turabonanye maze akanyumva nkabona agira imbabazi Cedric akamureka akagaruka mu ishuri yo murakoze kunsura Alphonse we numvise ko zimwe mu nka zawe zabaga mu cyaro cyawe wari warubatse mu gishanga zatwawe n'umwuzure ndavuga intereka nze musuri bahora n'iki Alphonse we Satani n'umugome ndakubwiye arampumbije inka yanjye yampaga amata menshi n'iyayo umwuzure warazitwaye akubwira amafaranga nari naratanze nubaka kiriya kiraro birumvikana warahombye cyane harawihorera Alphonse we gusa rero mugisha igihombo cyatewe n'uriya mwuzure watwaye inka zawe se we wenyine wahombye ahubwo n'abaturage hafi ya bose bo mu mudugudu nshinzwe kuyobora hari n'abandi bagendesheje inka zabo se cyangwa andi matungo bari bafite hariya muri kiriya gishanga oya icyo nshaka kuvuga ni uko kuba inka yawe yarapfuye kandi yakamwaga ni igihombo cy'abaturage bo mu mudugudu wanjye kuko ntawaburaga amata ufite nk'ikamwa ibyo byo nta muntu nakwima amata rwose urumva rero ko igihombo cyawe ari nacyo gihombo cy'abaturanyi ariko rero nanone nawe wakoze ikosa mujye iriye ikosa se mbese buriya wari uzi ko kugira igikorwa ukorera mu gishanga icyo ari cyo cyose utabifitiye uburenganzira wahawe na minisitiri ubifite mu nshingano wari uzi ko bihanwa n'amategeko uravugisha ukuri se cyane rwose birabujijwe gukorera ibikorwa ibyo ari byo byose mu bishanga haba guhingamo uko wishakiye gushyiramo ibiraro ndetse no kuharagira reka uti bisaba uburenganzira bwa minisitiri ubifite mu nshingano ibyo biri mu rwego rwo kubungabunga ibishanga by'umwihariko no kubungabunga ibidukikije muri rusange cyakora ndabyumvise koko rwose ntuzongere ubu si nka zanjye ndazigira gute ku kurufu ko zamaze kumbana nyinshi zitagishobora kuba hariya mu rugo iwanjye erega habaye hato ubwo rero niba udashoboye kugura urwuri ngo bariho uzajya uzororera birasaba ko uzigurisha cyangwa ukaziragiza abandi nkagurisha inka zanjye ngo egoko uti hariya uvuye mujye mvuye ku ishuri sha ubu niriwe hariya ku ishuri mwiriwe mwiriwe mwandiza tukajyana mwa nkumi imwe ariko Stefano niwo gasetse rwose ubu wagutuma inkumi koko za Nyarurembo wazana twebwe ngaho ngwino tugende yewe mwiriwe neza mugene n'abanyesi mwiriwe yego Stefano komeza umwibwirire natamujye ibya Stefano ntiwabivamo ku ishuri se wari ugiye mu zihe gahunda shana ringiye kureba ko nabona directeri ngo ningiye ndebe ko yababara uriya muhungu wanjye ngasubire mu ishuri umuhungu uvuga n'uwese mugihe Cedric Cedric se baramwirukanye
Aha, baramwirukanye da. Baramwirukanye iki se? Hari abana se bakirukanwa ku ishuri muri iki gihe? Ariko wose byo Cedric yakoze Stefan. Yakoze biki? Yakoze iki mugihe? Kararwanye se cyangwa yize ingeso y'ubujura? Nawe se umwana ungana kuriya wihandagaza kandi kiri umwana mukazi ngo arashaka ko bakundana bikajya naho muteriwe yanasinze ngo agiye gutereta urumva iryo shano nagushyiye Stefa uravugisha ukuri mujye ni ukuri kw'Imana pe Cedric yabikoze rwose yaba ari umuhungu wanjye nanjye naragikubise ndakubita kuko mana yanjye numvaga umujinya wari hafi kunturitsa uti wamugize ute mujye naramukubise ya ahubwo iyo aba umuhungu wanjye ngiye ntago nari kumukubita nari kumukora mu ntoki ahubwo ariko uzi ko ka gahungu kawe burya kabaye akagabo di ariko Stefa urubyo uri gushima koko nanese urumva uwo mwana adatangiye gukura niba asigaye atinyuka gutereta ariko ubwo ibyo ni ibintu by'umwana ungana kuriya koko w'imyaka nk'iriya Stefa umwana w'imyaka 17 ubwo urumva wamushimagiza muri ibyo bintu yaba yirengeje se ubwo yagakoze ibintu nk'ibyo umwana utagira ikinyabupfura ariko mujye reka noneho nanjye mbabwire yego ariko ntibigutungure ngo bigutere umutima mujye ahubwo se kubivuza utyo ntahukukanye ntari numva ibyo ugiye kuvuga ubwo muzi ko nanjye ubwanjye nagiye kubona nkabona Cedric arimo aranyoherereza message kuri telefone yanjye ambwira ngo arankunda ashaka ko dukundana icyo kintu nyamara nababwiye ni uwo mwana yatangiye kugaragaza ko azaba umugabo muranzeka ariko sibinishyana ubwo urumva ibyo bintu ari byo kuko Stefa ntariko mugeni ndasebye koko ndasebye nyumvira ariko Cedric ndonge ndasebye pe ariko si umwana ndamugenza ne koko ndamwiza ingeso yadukenye zikurahe koko mana we yewe ni ukumuba hafi cyane ukamugenzura neza hari n'igihe ubwo afite telefone yaba biterwa n'ibyo abona ku mbuga nkoranyambaga erega burya hari imbuga zerekana amashusho cyangwa inkuru z'urukoza soni uhasanga taraha byigira ubu se ndajya nk'imana yanjye koko ihorere mwana wanjye ihorere humura uramubuze pete ndamuzi rwose kuri pe ubu tubigeza dute nanjye birahibiye ayiwe mana yanjye we mutese ubu yagiye he mama nahe ndumva ntagiye kuko isaha yose irashize agiye ndakomeje kandi nta muntu umwe yabwiye aho agiye none se pete ngaho mbwira ubu uru ruhinja turabigira dute koko nagiye n'abandi kugira ngo umva nawe ngo aravugishwa ku musarani se umuntu ajya ku musarani maze akamarayo isaha yose cyangwa yatashye iwawe mama oya ntibishoboka ko yagenda asize umwana nawe oya wivuga ibyo bintu ntabwo ushaka kubyumva se ntatagaruka umwana turakugira dute umva rero reka nkubwire rero petero ihute jya no kureba kwa mugisha wenda wasanga ariho anyarukiye kandi nkubwira ko hose ntibashakira ariko ndagira nteno niho mana yanjye gusa turamenya ibingibi ari ibiki koko mana we none ubu yaba yagiye kwiyahura petero kuko nabigeranye umva reka nkubwire haguruka n'ubundi ntacyo twicaranye subira gushakisha ubaze urugo ku rundi ayiwe Mutesi yagiye yasize uruhinja ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activite na aurora wihaze mukayikurikira kuri radio dis ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11:00 z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri youtube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64 mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook kwigeraho no kwandika ijambo urunana tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'urunana mwumvise mu cyumweru icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri radio disi dusubikiye ikiganiro urunana cy'uyu munsi naho ubutaha urunana